Ndongeye ndagusuhuje mukunzi wa Tekinoloji TV Official. Nk'ibisanzwe nitwa Mwesige David. Uyu munsi nje kukubwira uburyo wahagarika kugira ngo megabyte zawe zijye zongera zigenda cyane, cyangwa ngo ubone ngo uguze amayinite cyangwa uguze megabyte mu kanya basaba bakubwira ngo zigeze kuri 80%. Ya hari uburyo uba ibintu byose biri update, ku buryo iyo ufunguye data mu kanya gato nk'iminota nk'ibiri batakubwira ngo zimaze kugera kuri 80%. Nyine mbese bivuga ko umaze gukoresha 80%, hasigaye 20. Hari impamvu rero nkeneye ko tugenda ukajya hano handitse SIM card and mobile network. Okay, nugera aho hantu uzaza ukande ahangaha. Urabona hano hari simukadi zacu, urazibona, ariko twebwe dukeneye kwikandira hano handitse data setting and usage. Okay, ibintu byose biba biri update, ku buryo iyo ufunguye data ibintu byose byidownloadinga, ibiki byose ku buryo megabyte zawe zose zitajishaho ako kanya. Ibintu ngiye gukora ni ukugira ngo data zawe zijye zigenda gake cyane gake cyane. Nimba zashiragaho wenda nko mu minota 5, zijye zitinda gushira, noneho zitinde gushira bitewe nujya kuri Facebook ari nuza megabyte zo kuri Facebook arizo zimara, nujya kuri WhatsApp megabyte zo kuri WhatsApp arizo zimara. Ariko ushobora kuba utagiye no kuri ibyo byose, warangiza ugasanga bise bizimara ako kanya nta n'ikintu urakora, ahubwo kubera ibintu byinshi biba byidownloadinze. Hano hari use data saver. Icyo tugiye gukora rero, tugiye kuyifungura ako kantu, ariko nituyifungura ibi ahantu hawe uzaza ujya, wenda nk'urugero nimba ngiye kuri YouTube, data nuza megabyte zo kuri YouTube niho zizaza zimarwa, no kuri niza YouTube gusa. Ntabwo ibintu byo kuri WhatsApp bizaza bintwarira, natarajyaho ntabwo bizaza bintwarira megabyte zanjye. Ninjya kuri Facebook, ntabwo ibintu byo kuri YouTube cyangwa kuri WhatsApp, kuri Instagram, Twitter n'izindi mbuga ukoresha ntabwo bizaza bintwarira megabyte, wapi. Keretse megabyte zizaza zitwarwa n'ahantu wagiye. Bya bindi wari uzi rero, usanga ubona ibintu byinshi za notification mu magroupe, ukabona amafoto atangiye kwidownloadinga, amavideo yidownloadinze, ugasanga megabyte zawe zose zashizemo, ziragushiranye rwose. Reka nkubwize ukuri, ibyo bintu ntago ari sawa. Kandi ikindi nakubwiraho rwose, nimba ufite ikibazo, ngiye nkora video bitewe n'abantu banyandikiye bakabimbwira. Wowe nimba ufite ikibazo cyangwa hari video ukeneye ko tuzagukoraho video, rwose iyo video uranyandikira ukambwira ngo dukeneye ko wadukoreye video. Nimero yanjye WhatsApp ni 0780841323. Iyo unyandikiyeho ukambwira ngo nshaka ko dukorera ino video, cyangwa ukanyandikira muri comment munsi y'iyi video, ukandikamo comment ukambwiramo igitekerezo cyawe, iyo video ndayikora. Njye nitwa Mwesige David. Rero nawe uzafungura ako kantu hejuru, bitewe nanjye hari igihe hazaza hahita haza wenda nk'inuza nk'akamenu kameze nk'urufunguzo, ariko nufungura izo nuza use data saver ntabwo bizongera kugaruka ukundi. Ndagukunda cyane rero, kora subscribe kubize twibanire. Rero reka tuzasubire ubutaha, ndabakunda cyane.